Ibibazo ndabyemeye, ariko sinzi nimba nzabishobora. Ndakwibuka kera ejo bundi wari garisiri bwibwi, nta kintu wari uriho, nawe ndabona usigaye waramenye no gutebeza. Ni ugukora ukagerageza. Ese aya masaka ni ayawe? Aya ntabwo nabyemera. Biriya bari kumpa 15. Ntugire ikibazo kandi umuntu ushaka no kunguza nta. Ntabwo ngiye nshaka kukuguza, ahubwo nyine umva ikibazo mfite. Twarakoze, turakora n'uruhare rurapfuka, ariko reka da, ntabwo ibintu biri kuboneka. Si ikibazo cya kera. Uzajya ujyanye saving urebe ko bikunda mwana. Saving gusa nayo kwa mwizi nkoko ndi kureba hano. Dore hano hari n'izindi, ahubwo nagize Ndazibona. ibyago. Ejo bundi hari indwara yateye ziraza, ewa. Nose mbwira, iki gipangu ni icyawe? Ni cyanjye rwose. Urabona yuko nshaka no gusana, urabona haraburaho agacanga. Yego, ndabibona. Gusa bindi bishanga. Ariko twe byaranze. Uko byagenda kose nyine njyewe. Kiruma ejo ubu ndi umukene man, ubukene bwarangije kabisa nawe. Urabona ko meze neza. Sha mwese ko mwakize shahu. Ntabwo ari cyane, ariko bizaza. None se? Jya ugerageza ukore, uzarebe ko Si wowe mwana, yego nariye nanyweye. None se na televiziyo waraguze, amatebe uragura, ibintu byose uretse. Uyu ni chéri wanjye umpamagaye. Mwitabe, ntabwo mwitabe ikibazo. Reka mwitabe. Allo? Oui, Allo chérie. Docteur. Amakuru yawe se? Amakuru ni meza. Ah, wari umeze ute se? Meze neza bari. Ahubwo, ikintu narusobanuriye, ubwo nyine hari icyaha mfite gishaka amafaranga, nakuntu nyine wahita ugikwa amafaranga. Icyana se? Ya, icyaha. Icyo ngukundira chéri wanjye ni icyo ngicyo, buranjya nkwemera cyane. Aha. Hari icyo ufite? Hari umupatiro mfite, ariko nubwo ari aho ngaho nta ka fake fake, ariko gafite amafaranga. Ako gakire gafite amafaranga kandi gakunda abana bakeye bya danger. Umva nyine, icyo cyana nyine cyari kiri kunakira ngo kirakennye, hari ukuntu nyine twahita tugikoma ku gashyashye, hanyuma kikiryohera. Okay, baretse kukupa. Urabona ngiye kujya muri mapu ikubiye. Kandi urabizi nawe, amafaranga umaze kuyamaraho, kandi urabizi nyine yuko tubonanye nguha amafaranga. None uwo mwanya niwo mufata ntari kujya gushaka amafaranga, ndabaho gute mu buhe buzima? Ese ndungukira he? Ese bizangendekera gute? Eh? Umva nyine. Twebwe noneho twese amafaranga ariko tugure haya, noneho uwo mfisa nyine hari amafaranga yambwiye ashaka. Noneho turahita tumuha amafaranga, duce tumuhereza 5 kuko ibyo yasabye. Noneho anasiganya abayandi. Umva nkubwire, parire wanyu ikintu akimara kwemera uhita umwaka 250, 250, 250,000, none ntukabe ikicucu. N'ibyo ngibyo mwana. Sawa mwana. Okay, reka tuvugane, ndaza kongera gusubira nkuhamagare. Birava nyine bikorewe kuva kuko uwo musatsi turi kumwe ikibazo gikomeye, n'ubu turi kumwe. Sawa. Sawa. Ibintu numvishe se, buriya ibintu by'amafaranga n'aba chéri bawe shahu? Umva ndakace were, umva man, bro, reka mubwire we bro, cyanyuma muri abakire kwa mutinga za dagi zo mu cyaro, twe mu mujyi uko tubayeho urabizi, kuva kera twariganye turakurana, ariko twe tubaye dushakisha amafaranga. Ubu rero rupaca wari uzi bya bindi bya Bugesera yagenderagamo, ubu narakijijwe ewana. Ikintu kibabaje. Ntabwo nyiri umurara wa wundi wari Ukorera uzi. amafaranga, ariko kubera kuyajyana mu ndaya ugasanga nta kintu uhagaze. Reba nk'ukuntu uba usa man. Oya, reka nkubwire, umva umwanzuro se. Sawa, man. Umva umwanzuro aho ngaho. Ngiye kano kanya mfite umukobwa umwe, umukobwa mwiza by the way, umukobwa nkunda, umukobwa ufite forme nziza, ni umukobwa nakuye mu cyaro iyo z'ahandi. Urugero pasho wari uzi ntabwo ndi wa wundi, kubera ngo ubu nafashe umwanzuro umwe, nkunda umuntu umwe gusa mu buzima bwanjye. Hasi mwana, abakobwa yaba abo mu cyaro yaba abo mu mujyi, umva nta muntu wo kwizerwa wapi. Gute se? Bose mwana, bose babaye inyuma. Oya mwana, isi yarabantu. Oya reka nkubwire, ifite amafaranga abakobwa baragukunda. Birumvikana amafaranga. None rero njyewe niyo mpamvu nafashe umwanzuro nkunda umuntu umwe. None rero nawe reka nkubwire, gusa urabona ufite umutungo pe, ufite amafaranga ashoboka ndetse ukunda n'Imana. Ariko niba ukunda Imana, umuntu wo mu mujyi agira gutya akajya gukwakwanya hirya no hino. Nshaka kugira igipadiri. Ariko nta by'ubupadiri Imana, nta by'ubupadiri, ahubwo reka nkwereke, ishu, sibyo? Hari umwana ntaguhuza nawe, uwo mwana ni umwana ukunda Imana nawe w'umunyamasengesho. Njye nabigufashamo ku buryo ugakunda umuntu umwe, ku buryo uwo muntu wamwizera ukavuga ati ngiye kumugira umugore. Njye ntabwo ukanamugira n'umugore akagufasha mu mitungo yawe, umuryango. Ndabizi reka wowe uri umukristo, ariko reka ubwire Imana bro, Imana niba wumva ufite gahunda reka ibi ngibi tubivemo, ibyo by'Imana bireke mwana ukuntu umutima wanjye nyine pe, ubwo ni ukwirengagiza Imana ibyo bikajyamo, ariko ntabwo ni ukwirengagiza Imana. Umva muri Bibiliya ukuntu havuga, umva ukuntu muri Bibiliya ukuntu havuga, muri Bibiliya havuga ngo niba ufite ubushobozi rongora, ntabwo ubijya gusambana, kurongora nubwo ushaka umugore. Yego ubona reka ikintu akagitekereje, ariko buri nshuti yanjye ndakwizeye muza n'uwo musheri n'uwo mukobwa wenda ese namwita Shira bitari twabona. Oya reka nkuze n'uwo mwana va tugende.